Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuzana si tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana yaduteguriye kuri uyu munsi buriya Imana ibifite icyo yaduhishiye Imana ibifite ikitubwira Imana ihora ibyo kutubwira Imana ihora ishaka abantu bo kuvugisha bo kubwira ibyo ibiri ku mutima wayo kenshi wenda ntinababone sikanababona ariko tugize umugisha wo kuba mu bantu abagiye kumva icyo Imana ivugana natwe mwakoze rero kuza gusenga mwakoze kuba mu nzu y'Imana mwakoze kwihangana gutegereza ijambo ry'Imana ni byiza kubera ko mu materaniro nyine urazi nyine hakorerwamo ibintu byinshi ariko uyu mwanya nawo ni umwanya ukomeye gutega amatwi tukumva icyo Imana ivugana natwe ni umwanya mwiza ubwo rero tugiye kuvuga ku ijambo ry'Imana mu kanya katari kanini ntabwo turi butinde ariko ibyo ari byo byose ni utega amatwi neza urahita wumva icyo Imana ikubwira cyangwa icyo Imana igushakaho Imana rero ibagirire neza reka dusenge mbere yo kwinjira mu ijambo ry'Imana Mana turagushimye kuba umwanya mwiza tugejejemo rero umwanya dukunda kuko twamaze gusobanukirwa neza ko ijambo ryawe rikomeye kandi rifite akamaro mu mibereho yacu ijambo ryawe n'ibyo kurya by'ubugingo ijambo ryawe ni iritumurikira Mana turarikeneye uduteremo rero inzara n'inyota yo kubirikunda guhora turisonzeye guhora turishaka Mana kuko ijambo ryawe rirakomeye kandi ririmo imbaraga ijambo ryawe rijya ridukomeza rikatwongeramo imbaraga azo gukomeza urugendo urakoze rero kubwa kanya keza tugejejemo reka imitima yacu turize imbere yawe uvuge natwe twumve kandi ikirutaho twumvire kugira ngo izina ryawe turusheho kuriha icyubahiro byose tubisajya mu izina rya Yesu amena ijambo ry'Imana rero nahawe uyu munsi turarisoma muri Yesaya igice cya 40 turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa gatanu reka tuhasome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo ijwi ry'urangurura nimuhumurize abantu banjye mubahumurize ni ko Imana yanyu ivuga muvuge ibyururutse imitima y'ab'i Yerusalemu mukomere muhabwire ko intambara zaho zishize kandi yuko gukiranirwa kwaho hakubabariwe n'ibyaha byabo byose ko babihaniwe kabiri n'Uwiteka nimwumve ijwi ry'urangurura ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira ubutayu mugorore inzira za mugororere Imana yacu inzira nyabagendwa mukizaturwa igikombe cyose kizuzuzwa kandi n'umusozi wose n'agasozi bizaringanizwa n'ahagoramye hazagororwa n'inzira zidaharuwe zizaharurwa maze icyubahiro cy'Uwiteka kizahishurwa kandi abantu bose bazakibonera rimwe kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze amena iri jambo twari dusanzwe turizi abenshi kuba rigarutse ni ukuvuga ngo hari impamvu iri jambo rije kandi iri jambo narikunze igihe cyose iyo Imana ivuganye n'ubwoko bwayo ikabwira ibyururutse imitima ndabikunda cyane kubera ko turi mu isi imihangayiko turi mu isi abantu bafite ibibazo mu isi duca mu bintu byinshi bitandukanye buri wese aba afite ibyo arwana nabyo buri wese aba afite umusozi ahagazeho ariko Imana ishimwe kwitubona Imana ishimwe kwidukunda Imana ishimwe kwitureba ikatubwira ibyururutse imitima
bene data nkunda ibintu byururutse imitima. Imana ishimwe ko tubwiye ijambo ritwururutse imitima, ijambo riduhumuriza. Nimuhumurize abantu banjye, nimubahumurize, ni ku Imana yayivuga. Imana ishimwe. Nuko ngo iyi message yacu yewe n'abazakurikira ubutumwa ni message yabo. Iri jambo niri kugeraho natwe turi kuryumva ubu, tumenye ngo Imana yururukije imitima yacu. Imana iraduhumurije. Mwene data, ntabwo nzi ibiguhangayikishije, ntabwo nzi ibyo uri gucamo, ntabwo nzi intambara uri kurwana muri iyi minsi, ariko icyo nzi cyo ni uko Imana iduhumurije. Imana hari iki ikoze, hari iki Imana ikoze, kandi bivana no kwizera kwawe. Hari ukuntu burya Imana ijya iduhumuriza, Imana ijya idutabara, Imana ijya idukora ibikomeye, ugasanga abantu ntibabyakiriye cyangwa ntibashaka no kubyemera. Kwizera kwawe mwene data niko kugukiza. Ni ukuvuga ngo iri jwi niri kugeraho ukumva ko hari ibyo Imana igukijije, ukumva ko Imana iguhumurije, ukabyakira, uzagira ihumure. Imana idufashe cyane. Muvuge ibyururutse imitima yaba i Yerusalemu, mukomeye mubabwire ko intambara zaho zishize, kandi ho gukiranirwa kwaho hakubabariwe n'ibyaha byabo byose ko babihaniwe kabiri n'Uwiteka. Imana ishimwe. Sinzi niba wenda ibyo wanyuragamo, burya rega tujye tunemera. Hari ibyo ducamo ari ibihano, hakaba n'ibyo ducamo ari ibigeragezo. Kubitandukanya wowe nyir'ubwite ushobora kubimenya ukavuga ati ibyo byose byo ndi gucamo ni ibihano by'ibyo nakoze, cyangwa se ni ibigeragezo. Imana iri kumpima, wowe urabizi n'Imana irabizi. Gusa hangaye icyo mbonye n'uko ijambo ry'Imana rivuze ngo mubwire i Yerusalemu ko intambara zaho zishize. Imana ishimwe. Intambara zaho zishize, kandi yuko gukiranirwa kwabo bababariwe, n'ibyaha byabo byose ko babihaniwe kabiri n'Uwiteka. Sinzi ibyo wacagamo, ariko itangazo nzanye n'uko Imana ikubabariye, itangazo nzanye n'uko intambara zishize, itangazo nzanye n'uko Imana ivuze ko uhumura. Humura mwene data, ibyo wacagamo Imana iravuze ngo birahagije. Niba ari ibihano simbizi, ariko Imana itanze imbabazi. Niba ari ibigeragezo, humura, intambara zirashize. Imana ishimwe. Njye ni kubyakira mu izina rya Yesu, cyangwa nawe ukabyakira. Ngo nimwumve ijwi ry'urangurura ngo nimutunganyirize Uwiteka inzira mu butayu, mugororere Imana yacu inzira nyabagendwa mu kidaturwa. Wowe se Imana ikubwiye ko intambara zishize, Imana ikakubwira ngo humura, niba byari n'ibihano birimo birarangiye, icyo wakora ni iki se kindi? Ni ugutunganya inzira y'Uwiteka. Noneho ni kugenda mu rugororotse. Imana idusobanuriye. Noneho ni ugutunganya inzira. Niba byari n'ibihano byo wahaniwe ni wowe ubizi, Imana iragira ngo noneho genda mu nzira neza. Imana ishimwe. Iri ni ijambo rikomeye. Ni ijambo rikomeye kuko akubwira abantu ko bari mu bihano, ibyo bacagamo byateragamo n'ibyo bakoze ntabwo ari ibintu byoroshye, ariko bijya bishyika. Tukirengagiza, tukabigorora ukuntu, ariko nyine Imana ivuze ibivuze. Igikombe cyose kizuzuzwa, kandi n'umusozi wose n'udusozi zaringanizwa, n'ahagoramye hazagororwa, inzira zidaharwe zizaharurwa. Amina. Imana ishimwe. Hari ibyo Imana igiye kuringaniza mwene data, hari ibyo Imana igiye gukora, hari inzira zigiye guharurwa,
hari ibigiye kuringana bitaringaniye, hari ibigiye kujya mu murongo bitari mu murongo, hari ibigiye gusobanuka bitari bisobanutse. Imana ishimwe, bamugirahiro, hari ibyo Imana igiye gusobanura, hari ibyo Imana igiye gushyira ku mugaragaro, hari inzira imaze igiye guharurwa. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Hari ibyari bigoramye bigiye kugororoka, hari ibyari bidasobanutse bigiye gusobanuka, hari igihe uba mu bintu mwene data ukabona nturi gusobanukirwa, ariko Imana iraje ibisobanure. Imana yacu ishimwe, ngo maze icyubahiro cy'Uwiteka kizahishurwa kandi abantu bose bazakibonera rimwe, kuko akanwa k'Uwiteka ariko kabivuze. Imana ishimwe, Imana yacu iravuga, icyubahiro cy'Imana kigiye kugaragara, abantu bose bazakibonera rimwe. Imana ndayikunda, Imana ijya yitamurura, umunsi umwe ijya yitamurura, yitamururiye mu gicu ku bwa Isiraheli, yitamurura ubwo bari bakurikiwe ingabo za Farawo bageze ku nyanja itukura. Imana nyir'ingabo yitamurura, bereka gukomera kwayo. Hari igihe Imana ijya yitamurura mu buzima bwacu ikerekana gukomera kwayo, ngo icyubahiro cyayo kikabonerwa rimwe, abantu bakakibona. Amagambo muyumve cyane, icyubahiro cy'Imana kikaboneka ikitamurura. Mwene data, Imana yitamurure ku buzima bwawe, Imana isobanura ibidasobanutse, Imana ica inzira aho utazibonaga, mu izina rya Yesu. Mubwire abantu ibyururutsa imitima, muhumurize abantu banjye, nimubabwiye ko intambara zishize. Uwiteka agiye kurwana. Haleluya, Imana ishimwe. Mubwire abantu ibyururutsa imitima, nimubakange, mwibahabura. Oya, nta mpamvu abiringi Uwiteka ntabwo bakorwa n'isoni, bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyezwa. Ibyo ni haleluya, ibyo ni byo Uwiteka ari kutubwira kano kanya. Bantu nibahumure, iyi ni Imana ikomeye twiringiye, ni Imana ica inzira aho zitagaragaraga, ni Imana yitamura, icyubahiro cyayo abantu bakakibona. Ubyakire mwene data, nanjye ndi kumva ndi kubyakira. Imana ishimwe, mubwire abantu ibyururutsa imitima, abiringiye Uwiteka barakomeye, abiringiye Uwiteka barashinganye, abiringiye Uwiteka barakomeye, ni ubwoko bukomeye, ubwoko butura hawe, ntabwo bavumika. Imana ishimwe, mubwire abantu ibyururutsa imitima, kwiringira Imana ni byiza. Abayiringiye Imana mukomere kandi mushikame, kubera ko icyubahiro cyacu kigiye kugaragara ku buzima bwanyu. Imana ibahe umugisha kandi mubyakire, hari ibyo Imana igiye gukora, abantu bose bakabibona, isi ikabibona ko hari ibyo Imana ikoze, kandi hari n'ibyo yakoze, kandi ibyo yakoze bitwiringiza neza ko hari n'ibindi igiye gukora. Imana ishimwe, hari ibyo Imana igiye gukora mu buzima bwacu. Imana ibahe umugisha. Imana turagushimye kubwira ijambo ryiza, iri ni ijambo ryururutsa imitima, iri ni ijambo ridushubijemo imbaraga ko hari ibyo ugiye gukora, wa Mana we, ugiye guca inzira aho zitari ziri, icyubahiro cyawe kigiye kugaragara Mana, kuko urirahiye, akanwa kawe niko kabivuze. Urakoze cyama bene data bakakirira ijambo kandi bagategereza gato gusa bakabona icyubahiro cyawe. Mana urakoze kubwira ijambo, reka rishore imizi mu mitima yacu kandi turibemo, kandi ni ukuri bigaragaye kandi biboneke, kugira ngo n'abatakwemera bakwemere, cyangwa se nabo batakwemera ko babone kuri bo kandi gukora ibikomeye. Iri jambo rero rizafasha imitima ya benshi kandi rizatuma icyubahiro cyawe gikomeza kuzamuka. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha.
Azuzana Sisi.